Nose uhita yoba kariho kwicara. Singabwira dada ikibazo ufite. Papa njyewe nyine ikibazo nari mfite ku ishuri banyirukaniye amafaranga y'ishuri. Ese icyo ni ikibazo? Mwirukanye wenyine? Ese uri kumva ari we wenyine babirukanye ku ishuri? Buriya bamwirukanye n'abandi banyeshuri bose batishyuye. Ubwo gutegereza azajyana n'abandi. Nyamara papa ndumva nanjye ugomba kunyishyura amafaranga nkiga nk'abandi bose. Abiga n'abandi bose se n'ugenderaho. Ariko shema ikintu mujye mwigabanya. Ugeze mu wa kangahe? Bakwirukanye kangahe? Banyirukanye kabiri. Uzi inshuro banyirukanye njyewe? Ariko ibyo ntabwo babigenderaho. Ese ibyo wigiye n'icyo umwana wacu ari ntabwo uri inyuma wowe. Nta kibazo ndaza kwishyura amafaranga. Ariko ntabwo nyishyura yose. Kubera se? Ntabwo nyishyura yose. Nawe wenyine. Njyewe numvaga ibyiza nahise nibongera kunsura ku ishuri uzishima. Babirukanye. Nta wagiye umubwira. Iyo birukanye mwishyura nicyo bitwaye. Nishyura igice ntibamwirukana nzongera nishyure n'ikindi. Pfa kubyemera ibyo ntacyo bitwaye. Pfa kuba ntibanyirukana gato. Uzibwiriza ugahita uyishyura. Kuko mbona umubwira nk'umwana ashaka. Mwihoreye azayishyura. Umaze kwigira inkumi wowe urumva umaze gukura. Karibu. Turaho. Biragenda se? Biragenda. Nakora iminsi ko mubuze bose. Shaka ntabwo twabuze. Mu rugo se bameze bate? Mu rugo baraho. Na mama araho. Ko wari umaze iminsi utadusura se? Nyine turi aho. Umwana aba bize ate se? Mu kazi nyine ko mu rugo. Kesi se aheruka kugusura we? Nawe yaje umunsi kuzagarukana na Zidane. Okay, ndumva ari sawa nonaha. Sha, ubu ngiye kumusubiza ku ishuri. Ariko rata vuba nzaza. Ntabwo usubira ku ishuri? Nzajyayo ari uko namusuye. Ariko noneho narumiwe. Urashaka mwishyurira amafaranga ujye ku ishuri cyangwa ntabwo uri kubishaka? Ndabishaka ariko se papa ntabwo najya ku ishuri mvuye gusura. Uramusura se ntabwo aje kugusura ni ngombwa ngo mwigire murebana. Ese kumusura bitwaye iki? Mubaze tuzamusura nugaruka. Saritana azagusura nagaruka. Ntacyo byari bitwaye. Kari kera sareba njye nibwo musura. Okay. Ya. Nta kibazo noneho kuko tuzaba tubireba nyuma y'uyu munsi. Cyane ntabwo kiri buncike cya hano none. Mwiriwe. Karibu. Neza. Nose uhita yoba kariho kwicara sha. Meze neza. Urebye. Ndabona nta kintu bibaye. Mwari mumeze neza ariko. Sha, urebye ntacyo tubaye gusa twamera neza bitewe n'ikikuzanye. Ndabeshya se? Ntabwo beshya rwose. Kinzanye. Numva ngo mumeze neza, ngo mumeze neza, ngo mwamera neza, ibyo ni ibiki? Cyari kinzanye nyine, urabona nyine. Afite amazi yo kunywa se. Urashaka amazi se? Ndumva icyaka cyari kinyisha kabisa. Amazi ushaka nayo kuhira inka, nayo kunywa, nayo kugira gute? Narinciye aha nyine numva icyaka hari ukuntu nimba yari ahari wenda hari ikintu mwamariye. Icyo kikuzanye kunywa amazi gusa ukagenda. Karazanye n'amaguru. Cyari kinzanye kabisa. Mama, ko nashaka umugati. Umugati. Nashaka nje kuwuzana. Yego. Nese mwamperekeje ko ngiye gutaha. Utashye? Utashye kare. Oya ntabwo ntashye kare. Okay, papa waretse tukamuherekeza. Okay. Tuvuge duta, kweri ni manira busy way, kwiga bisu bibi. Imana yashaka kulu yamaye agaciro ngo mfise ubuwe. Umuhanga mu Rwanda. Bajereje. Baherekeje uriya mukobwa. Yewe nagufasha nk'ubusasi nakundaga ke none birangiye ndi gusoma fata kora shopping yobaye. None mama oui umugati wanje uri yari mushize ahangaha ariko ahubwo se wa mushyitsi twari dusize yicaye ahangaha ari hehe? Gusa isahane wagizanye. Yego koma ntibisa n'ibyo nari nzanyeho umugati pe. Ahubwo wowe umushyitsi waje kubasura ari hehe? Ntabwo tumusize hano. Nahise nyine uko tumusize tukaba tutamusanze n'umugati n'uko byagenze. Tuzamenya niba umugati ufite amaguru. Ya, ahubwo se genda undebere Kadogo aze hano amfurire imyenda. Muhamagare. Genda umuhamagare. Jafeti. Ye Karame. Vaye nkubwire. Ngo Vaye nkubwire. Jya gufurira imyenda dadi. Ariko nayo nyiteze ifiriti. Oya, banza ubu biretse ibyo urimo ubanza ufurire imyenda dadi. Ikarita ya Meze bite? Ndabose uko wageze aho ngaho uyu munsi waturutse. Nyine naje nje kubasura tutonde tuganireho. Shyizemo n'imiyaga. Se wowe ugeze aho ngaho uyu munsi urimo uraza utegeka. Yibase nyine. Reka njye kubabarira. Reka nkubwire itonde. Mbabarira. Ufite ikihe kibazo ariko sha? Nyine yibase nayishakaga. Si yibase yiyindekera, yibase yiyindekera. Wowe ugeze aho ngaho uyu munsi. Nyamara yibase nayishakaga. Ari nanga ikindi cyarugenzaga. Ninda nini gusa igihe bahereye babuze umugati nicyo cyari cyaruzanye. Ariko uyu mugati unarebye wasanga wari uhasanzwe. Ya ndagenda uhasanga iki? Ubundi reka nka wirira ko n'ubundi wukuye hanini yako. Nyamara reka nka wirira. Ubwo se uwo mugati nawe ugiye kuwumesa koko? Umugati ni isabune. Cyanda.